cyokoza ibyashoboka nangagwa bo yakoresha idwa dusinyatira giye kumarana umwaka ahubwo mu kushaka uburyo yongera kwegerana nabo ko buriya iyi politique ya isolation ntabwo ikunda we yabaye isole nabo ntabwo ari bo yitangije ariko isolation politics ntabwo ihemba neza we yabikoresha mu kubegera ariko we anafunza akizora yitwaje umubano afitanye nabo nk'umuyobozi wa SADC none hakizora ntabwo byamworohera intanari bamwe mu banyamuryango ba SADC bakorana cyane na komunote mpuzamahanga na abantu ba hafi na abafatanya bikorwa n'impamvu zabona ibihugu bimwe na bimwe aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 30 23 99 cyangwa 0782 70 40 20 ntabwo uzabyicuza n'iby'agaciro kuba tukiri kumwe namwe inshuti zacu kuri uyu muyoboro nkuye mu ruge Ive official turabashimiye ko mukomeje gukurikira ibiganiro tubagezaho ndetse tunabashishikariza gukomeza kubisangiza inshuti zanyu n'abavandimwe nitwa Jean de Dieu ntakiruta Imana ndi kumwe na Yves hano n'ubundi Yves umeze neza ndi umuntu ushimwe Imana cyane rwose ibintu ni amahoro birambuye yes nanjye rero meze neza ubwo turifuriza n'inshuti zacu zidukurikira ko zaba zimeze neza aho bitameze neza ubwo ukamenya ko isi ariko imeze ibintu bigenda bihinduka byiza none ejo ibibi muri iki kiganiro rero twibande cyane ku makuru ya hano muri Afrika cyane cyane tuyashingira ku nama ya SADC ni nama y'abakuru b'ibihugu bya SADC n'abandi bafite aho bahuriye nibyo ngibyo ni nama idasanzwe ni ya 44 yari iri kubera Harare muri Zimbabwe yanashyiriwemo umuyobozi mushya birumvikana wa SADC uko bagenda basimburana yasimbuye Joao Lorenzo ndetse wagiyeho nawe n'uwo muri ibyo bice by'epfo iyo ngiyo muri ibyo bihugu byo muri Afrika y'Amajyepfo ni Emerson Mnangagwa mbere yo kwinjira in details ubundi inama nk'iyi ya SADC ni significant gute significant ukumbajije cyo kuba iri significant wakibonera mu byayivuyemo yes cyambere bara commending cyangwa se barashima umusanzu w'ingabo za SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibyo barabivuga muri présence ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni nama ya concludinze cyangwa se yanzuye isozwa rya misiyo y'ingabo za SADC muri Cabo Delgado yego ibyo nabyo bifite icyo bisobanuye kinini ni inama yashimiweho Joao Lorenzo Gonçalves umuhuza hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni inama ibaye mu gihe tariki 20 niba ntibeshye tariki 2021 je pense nibyo zo ku kwezi intumwa z'u Rwanda n'iza Congo baza kongera guhurira muri Angola yego sibyo yego ni inama ibaye nyuma y'iminsi mike Loni yemereye SADC ubufasha by'umwihariko ko SADC ihawe ubufasha bwagenerwaga MONUSCO sibyo ni inama ibanjirije ishobora kuzahuza u Rwanda na Congo ndavuga abakuru b'ibihugu yego ni inama isize hari impinduka mu buyobozi bwa SADC
n'impinduka mu buyobozi bwa Mozambique nk'igihugu. Buriya uyu perezida wa Mozambique Nyusi Philippe arava ku butegetsi mu kwezi kwa 10 uyu mwaka. Sibyo? N'umunyamuryango. Niyo mpamvu ibyo nabyo yavuye aho babivuze. Emmerson Mnangagwa agiye kuyobora SADC, izo ni izindi mpinduka mu miyoborere. Ibyo rero significance yayo twayireba muri izo ndorerwamo nabishatse twabiganira kimwe kuri kimwe. Hari icyo bivuze kuba Lorenzo azaba akiri ku butegetsi, Emmerson Mnangagwa ari we uyoboye SADC. Hari icyo bisobanuye. Sibyo? Diplomatically ndetse unabihuje n'u Rwanda harimo akantu. Hari icyo bisobanuye kuba ingabo za SADC zisoje misiyo yazo muri Mozambique. Kandi aho zisoje misiyo hari ingabo z'u Rwanda. Hari icyo bivuze. Each and every point ifite imikarago myinshi yavanwamo. Ubwo bivuze icyo uravuga uti hari icyo bivuze. Bivuze iki? Ubwo urambaza ingingo imwe kuri izo, imwe kuri imwe kuri izo, uzitwarira imwe byangora keretse ugiye unyibutsa tujyane ubimfashe kubyerabora gutyo nkanabitekerezaho cyane byajya bimvuga cyangwa bimwe nkabyibagira. Turafatanye. Reka mpere ku kijyanye no kuba iyi nama iteranye nyuma y'uko ingabo za SADC zemerewe support ya MONUSCO. Ubwabyo birerekana ko ingabo za SADC zikiri muri Congo zitarahava. Ejo bundi hasabwa agahenge kanashyirwa mu bikorwa. K'i Rwanda. Iyi nama ije muri ibyo bihe, sibyo? Bamaze kwemererwa iyo support na Loni, ni ikimenyetso cy'uko izo ngabo ziracyahari. Ni inama rero ishobora kuba irangiye nyine, noneho n'indi mikorere y'ahazaza ishobora gutekerezwaho ngo biraza kugenda gute. Ubwo ibyo egare kuza gufasha SADC mu buryo bw'igisirikare, ariko noneho yungutse intwaro. Bisobanuye ko SADC nayo iratekereza kureba nimba abasirikare se bahagije cyangwa badahagije. Ibyo muri no nama utagira ngo abasirikare bazabipanga aba perezida batarabiganiriyeho. Hakaba ko izo ntwaro atari iza mbere bakiriye, hari izindi zari duara nazo bari bemerewe. Ibyo rero bifite ikintu bivuze, niyo mpamvu ubona mu byo bibuka iyi nama yari imaze cyangwa bishimiye babishyizemo. Bisobanuye ko hari ibyakozwe. Wareba ku kijyanye no guhinduka kwa misiyo y'ingabo za SADC muri Mozambique. Hari probabilite cyangwa se birashoboka ko ejo wagira utya ukajya kubona ingabo za SADC zari muri Mozambique zizanywe muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Which is very likely. Byashoboka. Cyokoza byo navuga ngo which is very likely, kuko bizajyana n'imitegekere cyangwa se n'imyitwarire ya Emmerson Mnangagwa. We nitegaho imyitwarire itandukanye ku mpamvu by'umwihariko yo kwirinda kwiteranya n'u Rwanda. Uvuze kuri Emmerson kuko ari we ugiye kuyobora SADC, ariko kandi na Lorenzo asimbuye akiri aho ngaho ndetse nk'umuhuza mu bibazo bya Repubulika y'u Rwanda na demokarasi na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Hagati aho ngaho harimo icyo ubona miki, kuko we aracyahari nubwo atakiri ku buyobozi bwa SADC, ariko aracyahari mu mwambaro wa African Union, kuko ni umuhuza ariko nk'intumwa ya African Union still aracyari aho ngaho. Mnangagwa cyangwa se Emmerson Mnangagwa mbona approche ku kibazo cyo muri Congo izatandukana n'iya Mugabe. Bibona nk'abantu bazagira approche zitandukanye. Ikibazo cyo muri Congo, ibihugu byinshi bikigiramo ibiganza bigifata nk'icya Congo versus u Rwanda. Niyo mpamvu mu biganiro n'undi bihinduka u Rwanda versus Congo. Iyo urebye imyitwarire ya Emmerson Mnangagwa, le crocodile di Zimbabwe. Ngwenya.
Uri wawa ngwenya ni ngona. Ni nshuti ya perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ni nshuti y'u Rwanda. Ejo ndi mu ba perezida baje mu irahira rya perezida Kagame yarahari. Sibyo? Yego. Ibihugu by'u Rwanda na Zimbabwe biri gufatanya cyane muri no minsi. Ariko ibyaba highlighted mu buryo bworoshye ni herekanwa ry'abarimo n'inzobere. No bufasha bw'u Rwanda mu kugabanya ibihano bya Zimbabwe no gutuma yaronka amafaranga. Ibyo rero bikwereka ubwo bufatanye. Kwinjira muri iki kibazo nk'aho Zimbabwe iri against u Rwanda bizagorana ku butegetsi bwa Nangagwa. Biragoye simbibona Zimbabwe iza kwinjira muri iki kibazo nk'ari cya Congo versus u Rwanda. Biri mu bishobora kuzaca intege SADC. Ushobora kuzaca intege Sadeke cyangwa se bikabikereza unless yazakina ikarita buryarya Zimbabwe ikimana ingabo zijya muri iki kibazo sibyo ibindi bikajya bikorwa nk'umuryango nyine handi no mu Rwanda bamubajije bati bite yajya kuvuga ati ariko I'm sorry I'm being influenced iyo nza kuba nemeranya nabo nanjye I should have sent some soldiers but I didn't. Ego. Iyo ubivuga gutyo abantu bashobora gutekereza bakavuga ati ariko wasanga igihugu kiyoboye SADC kigira influence kurusha ibindi kandi ubwo nyine ni umuryango w'ibihugu byinshi ni bihugu 16. Yes, ntiwasanga kuba igihugu ikingiki ari inshuti ya kiriya bidashobora kugira icyo bimara kubera ko juste ni umuryango w'ibihugu byinshi ngira ngo nta kiba gifite ijambo kurusha ikindi ahari nubwo waba uri bakazakubeshya niyo byaba ari ibi byo mu busiti si tuvuga ngo first among equals ako ko kuba first kakugira ukomeye influence y'ibihugu ntishobora kungana hariya batakubeshya igihugu gice yarenze oya hari nemera ko nka South Africa iri very influential ku mpamvu z'amateka ku mpamvu z'ubukungu ndetse no ku mpamvu za influence politique ifite au-delà de la SADC iyo ishobora kugira influence itanayoboye ariko ibindi umuntu uyoboye ni ufite droit de signature yego uwo rero abafite uburyo yagira influence ntabwo nemera ko abantu abayoboye umuntu arayoboye ngo muranganye imbaraga ntabwo mbyemera rwose Minister ushinzwe iby'ububanyi n'amahanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Therese Kayikwamba Wagner yagaragaje ko shima cyane rwose SADC uburyo bari kubafasha hariya ibyo igihugu cy'u Rwanda cyari cyabanje cyangwa se ubona ko kitanumva uburyo SADC ingabo zayo ziri hariya ibyo bishobora guhura gute n'ubuhuza noneho igihugu kimwe kiti ntabwo twifuza ko ubundi SADC kwiye kubira ahangaha kubera impamvu ABC ikindi kirishimira ko SADC igisupportinga neza mu kurwanya abo bita abateza umutekano muke n'ibindi ibyo bishobora guhura bite no guhuza ibyo bihugu byombi ubwo uri kubishingira ko igihugu gihuza n'ubundi kibarizwa muri SADC se nta kibazo mbibonamo angora kuba umuhuza muri ibi bibazo ni mandate ya African Union ariko imaze no kumenyerwa mu buhuza cyane yego by'umwihariko ku bibazo bireba u Rwanda kuba Congo yakishimira ubufasha bwa SADC nabyo nta kibazo mbibonamo n'umunyamuryango wa SADC yego niyo izicyo yari ikeneye kuri SADC nicyo SADC yayifashije ibyo nta kibazo mbibonamo kuba SADC yaza gufasha Congo nabyo simbibonamo ikibazo n'umunyamuryango bafite ibyo bumvikana no kuba u Rwanda rwasaba SADC kudafasha Congo simbibonamo ikibazo hari menace babona bishobora kuzana harimo kwisanga SADC iri ku Rwanda ku ruhande rwa FARDC kandi u Rwanda rushinja FARDC gufatanya na FDL ibyo bakabibonamo nka menace rero bakavuga bati bya bintu ni ikibazo nta kibazo bizagira ku buhuza u Rwanda perezida yerekanye ko yumva Joao Lourenço Gonçalves na Congo iramwizeye yego nta kibazo mbibonamo wenda ku kubijyanye n'ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'u Rwanda naho bihurira na SADC bishobora kuza kubivuga ariko
nabonye n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'umuryango w'abibumbye ishinzwe ubukungu muri Afurika, uwo ni umunyarwanda, ni Gatete Claver, ni ambasaderi Gatete Claver. Hari ubutumwa yageneye ibyo bihugu cyane cyane ku bijyanye no gushakira ibisubizo ku kibazo cy'ibiribwa n'ibindi byose biba muri Afurika. Ababwira ati muri umuryango munini, muri umuryango munini ntabwo bikwiye ko Afurika ikwiye kubijya gushaka ibintu by'ibiribwa mu gaciro kama miliyari ku mwaka. Ati Sadek ishobora kurema icyanya rusange cy'ubuhinzi ikaba ari nk'ihahiro mu by'ukuri rya Afurika muri bya bintu njya mbona ukunda bya Pan-Africanism. Ibyo ambasaderi Gatete Claver avuga ubibona ute byo? Ntabwo ari ibintu bibi, ahubwo no kwibaza ngo abo bo muri Sadeke bo bamwumva ko ambasada Gatete Claver mbere yo kujya hari ubu yari muri Loni, kandi abo muri Loni kenshi yahagonganiraga cyangwa yahashwaniraga n'intumwa za Kongo cyane muri Rukaka. Ese bo baramwumva nk'umuntu mwiza wajya inama aho ngaho cyangwa baramubona nk'umunyarwanda? Ariko ibyo avuga ntabwo ari bibi. Yego. N'ubundi ari handa UN aba muri nyine muri komisiyo ya UN ishinzwe ubukungu muri Afurika. Umuntu yakwibaza nyine niba umuntu wo muri UN ibintu yavuga bidashobora ku ntabwo ndi kukubwira baramubona nk'uwa UN cyangwa baramubona nk'umunyarwanda. Ukwiriye kwanza ukareba keka ko Louise mushiki wabo icyatumye atitabira imikino ya Francophone ni Kinshasa ari uko ari perezida wa OIF cyangwa nuko ari umunyarwanda. Ibyo nabyo ugomba kubibara n'igitekerezo cyari giye babanza kureba ngo ninde ugitanze kubera iki. Ive wahoze ugaruka ku bijyanye na Philippe Nyusi uvuga uti manda ye irenda kurangira, nta wamenya niba azagaruka ku butegetsi cyangwa atazagaruka. Ubwo icyo tuvuga gusa nuko agiye n'umwe mu baperezida b'inshuti z'u Rwanda cyane cyane bishingiye ku u Rwanda rwarafashije cyangwa n'uburi gifasha cyane mu kurwanya ibyihebe muri mu duce tumwe na tumwe twa kiriya gihugu. Ndetse binatangazwa ko amahoro yatangiye kugaruka cyane rwose aho ingabo z'u Rwanda zigereyeyo. Sadek ivuyeyo ariko ingabo z'u Rwanda zo kugeza ubuzira cyariyo kuba yagenda wenda reka twimagine twasiyumenge ko atariyo wasubira ku butegetsi. Ntabwo bishobora kugira icyo bihindura ku mibanire y'u Rwanda na kiriya gihugu. Ndetse ntabwo ari kwasiyuminga mu kwa cumi nyusarava ku butegetsi. Yego, arava ku butegetsi. So bizasaba rero ngo harajyaho nde? Ntabwo bishoboka ko ashobora kongera gutorwa, manda ze zirarangiye. Bamusezeye, nabibonye ko bamusezeye arava ku butegetsi mu kwa cumi. Bagenzi be bamusezeye. Ni nko kuvuga ngo n'ubwa nyuma duhuye hano uri perezida wa Mozambique. Ariko koze irwanirwa hariya nibwira ko nta muperezida waza atayishyigikiye. Icyahinduka ahubwo ni ukureba ngo mu kuyishyigikira arakorana ate n'u Rwanda, biragenda bite? Icya mbere twibukiranye ko ingabo z'u Rwanda ntabwo zagiye hariya bishimishije za Sadeke. Kiza Sadeke byasaga nk'aho byanze, ingabo z'u Rwanda zijya hariya zitanga umusaruro. Ibyo ntabwo byashimishije ingabo za Sadeke. Ese uwo muntu azaza we ari umuntu wandi kuri Nyusi? Wenda abaye utavuga rumwe na Nyusi akaba aba influence nabo muri Sadeke nibwo yatekereza ibitandukanye. Ariko simbona uwo ari we wese uzaza yitandukanya n'ingabo z'u Rwanda. Yego, ntabwo mbibona rwose. Nta kintu kinini bizagiraho ingaruka ku Rwanda. No ku bijyanye no kuba Sadeke ubwo ikomeje kuba active cyane cyane mu bibazo bya biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, wanabihereye uvuga ukuntu baherutse kwemererwa inkunga, sinzi niba ishobora kubitana nahageze ahubwo igomba kuva muri UN binyuze muri MONUSCO. Mbere na mbere byaba bisobanuye ubundi ko hariya babona ko urugamba rugikomeje, niba ndabyita urugamba cyangwa gushyamirana. Reka mvuge gushyamirana kuko ni Rwanda muri ya myanzuro baravuze ngo impande zishyamiranye. Mwese guhoresha gushyamirana nanjye. Ku gushyamirana byaba bisobanuye ko wenda gukomeje hariya. Njyewe uko mbibona ntabwo Sadeke ibona agahenge.
Niyo mpamvu mu myanzuro Sadek ivuga ngo ingabo zayo zigomba guhaguruka zikarwana kugira ngo Kongo ibone amahoro. Yego. Sadek ibona akagahenge n'undi nkako gukoresha bategura intambara. Sadek nta kindi shaka kitari intambara. Cyangwa Sadek kabiryarya Kongo. Gute. Imvugo baba bari kumwe mu mvugo. Ariko umusaruro kuri tero kabamuke. Zabirantega zimwe zaragabanyutse muri Sadek. Afrika y'Epfo yagendaga biguru ntege kuko Perezida Ramaphosa ntabwo yari yizeye kugaruka ku butegetsi. Byamusabye gukora guverinoma ya coalition. Ibitarigeze bibaho mu mateka ya ANC. Yego. Wenda ibyo byatumaga agenda biguru ntege. Mu bindi byatumaga bagenda biguru ntege harimo kutagira intwaro zihagije. Inyo African irazibemereye, uro nibemereza Monisco. Ariko nanone ikindi gikutabashobora kuza kugonga ubutegetsi bwahindutse muri bo. Bwahindutse. Ese na Mnangagwa araza kubemerera. Ariko urebye umusaruro batanze ntawo. Yewe nubu ntabwo ndi kwitega rwose ibitangaza. Ntabwo ndi kubona ibidasanzwe. Ntabwo nakubeshye. Iki gihugu cya Zimbabwe approche yacyo cyangwa se imikorere yacyo wenda ubwo mu bijyanye n'intambara mu bijyanye no gukoordinatinga ibyo mbese kigiye gukora nka chair wa Sadek ushobora kubihuza gute no kuba muri Republika ya Demokarasi ya Kongo hari babandi ukunze kwita ngo ni ba anko ukunze kwita ngo ni banko abo hanze ya Afrika imikoranire ya Zimbabwe nabo hanze ya Afrika kuko wahoze uvuga uti influence ntabwo yabura ibihugu byose ntibinganya ngo nuko biri mu muryango umwe noneho rero iki gihugu kigiye gucayaringa gifite iyo droit de signature wa mugani wawe nkuko wabivugaga n'ibindi wasobanuye imikoranire rero yabo mu mahanga ya kure babandi bari powerful iraza kugenda ite iraza kugira uruhare ki mu bijyanye n'ibyo Sadek ikwiye kubikora cyangwa igomba gukora muri Republika ya Demokarasi. Ubwo uri gutekereza ku byo kuvuga uti Zimbabwe isanzwe itumvikana nabo none uyu munsi bagiye kuba badiringa Zimbabwe ije bisa nka ibyangombwa byarangiye ibindi bazajya bavugana na Joao Lourenço Gonçalves cyokoza ibyashoboka Nangagwa bo yakoresha droit de signature agiye kumarana umwaka ahubwo mu kushaka uburyo yongera kwegerana nabo ko buriya iyi politike ya isolation ntabwo ikunda we yabaye isole nabo ntabwo ari we wayitangije ariko isolation politics ntabwo ihemba neza we yabikoresha mu kubegera ariko we anafunza akizora yitwaje umubano afitanye nabo nk'umuyobozi wa Sadek none hakizora ntabwo byamworohera intanari bamwe mu banyamuryango ba Sadek bakorana cyane na komunote mpuzamahanga na abantu ba hafi na abafatanyabikorwa n'impamvu zabona ibihugu bimwe na bimwe bivuga biti turi kuba threatened n'igihugu iki n'iki nka Zimbabwe ivuga ko ba threatened na Zambia kandi bikozwe na Amerika n'abambari bayo byashoboka ko rero icyo gihe Zimbabwe igiye gukoresha ingewe yashwana nabo byaba bibi internally no ku Rwanda mpuzamahanga byagora ni byiza no kubikoresha nk'amahirwe yo kugira ubwo yivane muri isolation ibindi nkabona anabikoze bajya binyurira mu banyamuryango ku giti cyabo ndetse no muri Angola nta kibazo kizabaho ngaho mbona yego iyo turebye muri main objectives za Sadek ubona harimo kugera kuri economic development peace and security ibintu bya growth gukura mu bijyanye n'ibindi byo byose ndetse no guca ubukene n'ibindi binyuranye ariko Sadek niba ari uko wenda bijyana n'aha tuba tuvugira mu karere u Rwanda ruherereyemo n'ibiba bihari usanga abantu cyane cyane bayibona si uko idakora reka mbanze nisegure wenda si uko idakora muri ibi bindi bya development mu buryo buri economic n'ibindi byo kurwanya ubukene ariko usanga tuyibona mu bintu bya conflict kuko nabyo ni byishinzwe security peace and security kubungabunga amahoro n'umutekano
utegeza ko byabiterwa n'iki ikindi ibi bya economic growth nka kimwe muri objective bafite byo bishobora kujya mu yihenzira kugira ngo bishingira kuko babihugu byagiye bigira ama orientation atandukanye byagiye bigira inzozi zitandukanye byagiye bigira abapare batandukanye guhuriza hamwe mu bijyanye n'ubukungu rero ntibikunda ntabwo bikunda n'amateka ntabwo asa urebye ari ibihugu byo muri SADC byigenze kera n'ibihugu byigenze ejo bundi izi za Zimbabwe zigenze ejo ndi muri 1980 na Zimbabwe ni nyuma y'u Rwanda nyuma nyuma cyane ibyo cyane rwose nyuma sibyo mukareba mu bihugu bya SADC harimo ibindi bihugu byigenze mbere bifasha ibindi rega burya na Afurika y'epfo ushatse bavuga ko yigenze nyuma ya apartheid si muri 1990 nibyo na kangahe urumva ibyo biba bifite ikintu bisobanuye ntabwo ibihugu byari ku murongo umwe w'ubuzima iby'amakimbirane biri mu bihuza kuko nabo ubwabo badakimbirana ako bakanatunga akantu keza mu masezerano uriya gutabarana muri SADC birimo nibyo mu masezerano yabo ko gutabarana karimo ntabwo rero byabura ikindi yo kuvuga ngo ubukungu pare ntashaka ko nyine ubukungu bukungahara kandi imiryango akenshi ntabwo ibaho kugushaka kwa banyirayo gusa na pare yabashaka kuburyo abatwarira rimwe hari igihe gukorana n'agahugu kamwe kwako bidakunda abakeneye ikibroke cyose yego mu gusoza kugira ngo ibi bya economic growth bigerweho muri iyi miryango n'ubwo twafashe SADC kubera ko niyo twaganiriyeho reka tubareyo tunaguma kugira ngo kuko ibihugu birimo ni ibihugu mu by'ukuri bikize bwa demokarasi ya Congo izo za Angola izo za Afrika y'Epfo yewe n'izo za Madagascar n'izindi nizo zaze mu byo tuvuga ni ibihugu muri rusange ubundi bikize ba singiye kuvuga ngo bikize ariko bifite ukuntu bihagaze byabyazwa umusaruro kugira ngo iyi economic growth cyangwa economic development igerwe byagenda bite kuko no objective yabo ntabwo bihagije hagati yabo na Afrika yose birasaba ubwigenge bwa Afrika bwuzuye Afrika ntizagira economic growth itari igenga bizakunda nibibaho ibihugu muri Afrika bifite ubushobozi bwo gutera imbere Afrika itari igenga muri rusange na Afrika y'Epfo bijyanye n'uburyo yiremeye amaboko hanze ya Afrika ni Nigeria bijyanye n'ubutunzi ifite na population ibihugu by'abarabu kuko byo bisanzwe muri Arab League n'ibice bashobora gufatanya gutyo bakikora isi yabo yego ibisigaye byose I doubt nta na kimwe ibindi byose bizasaba ko Afrika ibanza kwigenga Ive urakoze cyane ndagushimiye nabo twabanye nabo tubashimire